None icyo twabateraniye aha ngaha ni ukubaza Yuda. Yuda amaze iminsi ari kwivovota. Yuda amaze iminsi ari kurega Umwami Yesu. Yuda, watubwira mu ncamake icyo uri kurega Umwami wawe Yesu? Bo ndabivugaho. Umwami Yesu, ikintu cyatangaje numvishe, yaravuze ngo yasize amasomo muri Bibiliya ko ndazabona ubwami buhoraho. Mumumbarize impamvu ndabona ubwami buhoraho niba narashoje umwana we ndi na muhimari. Abivuge, abivuge pe. Umwami Yesu. Karame. Umwami Yesu. Karame. Urukumva amagambo ushinjwa n'umukozi wawe Yuda. Ibyo Yuda akurega urabivugaho iki? Yuda ndikwakura intumwa, tinigeze namwakuze mu ntumwa 12. Nakuje Yuda, ntinamwakujemo. Mumubaze nimba naramwakuje. Yuda, Yuda, ni koko warizanye? Ni koko narizanye, umurimo wari ukeneye abakozi. Umwami Yesu. Karame. Ni koko Yuda yaje nk'umugira neza, umurimo wari ukeneye abakozi? Yuda ntiyazanywe n'ubugiraneza. Byaranditswe ko nzagambanirwa. Tukirya, mbwira abigishwa ati: "Uwo turi buhuze akaboko mu mbehe ntuzangambanira." Gishyira akaboko mu mbehe, mpurizamo na Yuda ukuboko. Yuda, Yuda, ntacyo ubivugaho? Ni koko byarahanuwe ko Yesu azagambanirwa, kandi si njye wabivuze. Tukirya aravuga ngo uwo barihuriza akaboko mu mbehe ngo niwe uzamugambanira. Mu bigishwa 12 habura n'umwe wakoramo. Ndavuga kundu Yesu, kundu Yesu ambaga ngaturisha akogwe n'isoni. Ndavuga ndi byashoboka bipande bishuke turi bununu. Nibwo nahise ngora mu mbehe mu rwego rwo kumumwarura, kugira n'ab'isi batazavuga ngo Yesu ngo yavugaga ibintu bidashobokaga. Niyo mpamvu njye nakoze mu mbehe, ahubwo Yesu niyo mpamvu namumwaruye. Mwami Yesu, gira icyo ubivugaho, kuko ndi kumva Yuda yaragukundaga. Yuda ntiyigeze ankunda. Yuda angurishije ibice by'ifeza 30, n'abasirikare baje kumfata ni Yuda banyeretse, njye ntibari banzi. Yuda, icyo Yesu avuze urabivugaho iki? Yesu nari nzi ko ashobora byose. Icyatumye mfata amafaranga, Yesu yakuriye mu kanzu imwe, yari afite ikanzu imwe. Ndavuga akamfata amafaranga mugurire ikanzu. Ikindi, umurimo wari ukeneye amafaranga, agari garasigara nayafashisha abatishoboye. None Yuda, ko wari umugurishije iyo kanzu, yari kuyambarira he yapfuye? Mwami Yesu nari nzi ko ashobora byose. Ba Pilato bamufataga nk'umuntu usanzwe, nayo ndi kugira bereke imbaraga z'Imana za nyazo zijya za oji. Mwami Yesu, ko mumumbarize niba atarashobora byose kugira bamufate. Yuda, nakubyuma aratsinda wewe. Bwa mbere ubu nanitabye karame. Yuda, Naho ubundi ijuru ryo nzanaritaha. Uratsinda ku buryo bwawe. Nzitwazayo n'ibuye, abari abamarayika bazambwira kundu Mbega nzabona ubwami nanjye bw'ijuru. nzagufasha. Mbega wowe watsinda! Mwami Yesu. Karame. Ni koko wari ushobora byose? Yego, nari nshobora byose. Ni ukubera iki wemeye ko bagufata? Ntawubuze igisitaza kuza, ariko ukizana azabona ishano. Yuda, urabivugaho iki? Ndabivugaho, iyo ndabikora byari kuzakora nde? Iyo ndabikora umuntu yari kuzacungurwa nande? Iyo ndabikora uriya murinzi yari kuzahumuka gute ko yari agwaye isaja mu maso? Ahubwo ngwiye umudari waka wishimwe kubw'igikorwa cy'ubutwari nakoze. Nawe uri kubyumva, mucamanza? None uwo muntu wari urwashaza mu maso ngo ntamwumvishe ninde? Yitwa nde? Yari arihe? Igihe babambaga Umwami Yesu ku musaraba, ubwo yari amanitse ku giti hafi umunsi bari guye kuza mu icuraburindi, ubwo bacumitaga Yesu icumu mu rubavu, amaraso y'Umwami yavuye mu rubavu rwa Yesu Kirisito atarukira ku murinzi arwaye isaza ryo mu maso, arahumuka. Arega iyo amaraso atavuye ntihabaho kubabarirwa. Amaraso ya Yesu arakiza, n'umwana w'umuntu yacunguwe ku bw'amaraso ya Yesu Kirisito. Haleluya. Yuda. Karame. Niho wacunguye Yesu mwa? Bwa kabiri nitabye karame. Mvugira amen. Amen. Mvugira amen. Amen. Niho wacunguye Yesu. Ijuru si iryanjye. Ngo pe. Aho. Eh, muceceke, muceceke we. Wacunguye umuntu si Yuda, wacunguye umuntu ni Yesu. Uri kunyumva, Mwami Yesu? Yuda ko abajenge atabikora byari kuzakora nde? Ibyo Yuda avuze hari icyo urarenzaho? Yego, ndabivugaho. Yuda nta bugingo buhoraho azigera abona. Mumumbariza akimara kungambanira nkicwa, nyuma y'urupfu rwanje hakurikiyeho iki? Ukimara kubona umwami Yesu apfuye hakurikiyeho iki? Njyewe ubwo urukundo nakundaga umwami wanjye Yesu, nabonye amaze gupfa ndavuga ibikundanye birajana, kaniyahure nanjye mpfe kuko ibikundanye bijana, ni urukundo rwinshi namukundaga. Yuda ko wapfuye ukiyahura, Yesu byarahanuwe ko azagambanirwa akicwa agapfa, urupfu rwawe rwahanuwe nande? Wiyahuye uyobeye ko kwiyahura ari icyaha? Yesu ko Petero yamwihakanye inshuro izo 3, ntabwo yababariwe. Ndaza ko yanditse muri Bibiliya kazabona ubwami buhoraho, tena kafite n'imirongo zo bamusomagaho. Ngiye kubera iki batansomaho imirongo? Biteye agahinda papa. None ko Petero yakanye Yesu koko gatatu, ngo kwikabika inshuro 3, ko yasabye imbabazi, imbabazi wowe wazisabye nde? Imbabazi akoko narakibagiwe ko gusaba imbabazi. Yuda, urubanza rutange kukugarika. Utangiye kumvamo? Watsinzwe ahubwo ndi. Oya, muraperereza mwumve hepfo. Bari kurema umuntu ntabwo bangishije inama. Bari guhanura kuntu Yesu azagambanirwa agapfa, ntabwo bangishije inama. Ariko nje nibaza inama yo mu ijuru yateranye ikaba igakubita igiterane, kubera ikibagiwe guhanura nanjye ngimbanureho nje uzagambanira Yesu, ari nje watangije ibintu. Yuda yaramaraso biramukwiriye. Yuda urakagwinyo birakwiriye. Yuda Yuda nibeke urakagwiye twinikaga ni iby'ukuri. Yuda niweho wikishije agasuke ndambise. Yuda ni iby'ukuri. Yuda ni iby'ukuri. Abugingo buruteze wanyana y'imbwa ni iby'ukuri. Usa na Satani twe ni Satani. Mundekuze mbereke njyewe ntabwo muzi ijambo ngiye kuvuga. Waratsinzwe ntacyo wongereka wanyu. Jewe niba natsinzwe murekere mwumve niba ndemera urubanza ndajurira rero. Urajurira he? Witonde. Twitonde iki? Njyewe Yuda. Njyewe Yuda wagabanyaga amaturo. Asuka indambisi. Njereka mbabwire. Kagwinyo. Nje nagambaniye umwami Yesu. Kagwe kugasa. Nje nagambaniye umwami Yesu. Kanswe inyana y'imbwa y'umucamanza.